Wakunze kuririmba akaririmbo. Uyu mukobwa ubyibushe ngaba ari sawa, uyu muhobeye kora ku bicece, amakuru birimo. Jesus, Jesus. Chérie, uzi kuba ndi kumwe nawe yawe ni Imana twitambikiye mu nzira iraturinda. We muze, muze, muri iyi minsi ndi kukwizera. Game over. Ko basi mu mwana wabuze. Uyu ni my hun. Mana Uyu we, ni my mana we, hun. mana we. Si wa ndagura umukobwa, ndagura umukobwa wa runaka hariya hirya uzamutse kara gahanda. Ni my hun, my Njyewe ndo ndi kukwizera. Dore umva se, manze nkubwize ukuri, ndabizi uri umuturanyi wanjye. Umva se rero. Uri umuturanyi wanjye, njye ndakwizeye. Umva ngwibwirire, umva ngwibwirire. Sinakwifuriza ikibi, ariko uyu mugabo ndugire ngo nibagiwe cya gituru cyamanutse hariya hejuru kuri uriya musozi, kikaba cyaraheze hariya kunduza ku rutsinga, ndugire ngo ndago ibanga ryawe ndizi. Njye ndakuzi, njye ndikuburira kare. Wanjye arisanzura rwose, ntabwo nabyumva. Njye ndikuburiye kare, njye ndabivuze ati ni nk'umuturanyi wawe. Ukagenda witwa umuntu. Njye ni nk'umuturanyi wawe, ndabikubwiye ati kugira ngo niba n'ikikubaho uzamenye ko nakuburiye kare, ushaka wagabanye kuri ubwo burozi bwawe bwawe manzi. Njyewe ndabizi, njye ibyanjye naho ndabizi, njye ndigendeye. Kandi muzehe, utagira ngo nibagiwe bya bihangara by'imodoka yagonze hariya hirya, umwana akabikuzanira, n'ukuntu nimugoroba, n'ukuntu uri kurara uri guhinga ari amayogi, ngayoberwa impamvu uri kwezi. Ndabizi, njye ndabizi, njye ndabizi. Turashize noneho. Ni ikirozi, ni ikirozi. Ariko ejo bundi rata uherutse kubivuga. Yarambwiye ngo ngewe nzabyara. Uherutse kubivuga, umusaza ari kuki ibihangara. N'imbeba, n'imbeba. Ariko mu mwanya akanama. Kubuke manga, kubuke manga. Umusaza w'umurozi araroka. Akumbesha sori. Umusaza w'umurozi. Wowe muzehe, wumva ngo ubwire, iyi minsi uko hari ibi, niba batagutwikira bavuye muri karitsiye. Iyi nzu nitagusaziraho Uburozi ufite- bayikubise kandi uburozi ushaka ugende ubufate ufite hariya. Tuzabana abantu Wigaruke. ukundanganye kuko n'abatwaye. Oya, uri umurozi nta kandi musaza w'umurozi. You will move out of this house. Umuntu w'umugabo araroga, wowe n'umugore wawe mwembi, wowe. Oya, wasanga aratashe, Bati, wasanga n'umugore wawe utaroga, ari uroga. Nundike. Basigaye n'umugore wawe. Wowe muzehe, wowe muzehe, umugore agataraka, oya, umugore agataraka samuel jenda, umugore agataraka samuel jenda. Abana bose bamariye bari hakurya bari kubahamba. Wo muri izi minsi uko ari ibiri, niba bataraguha nyoko cyose urabibona. Noneho kuko barategeka kwashinga. Aho mwabukira bose barapfuye, aho mwabukira bose barapfuye, ariko waracyahari do. None kumusezerera. Bigendere. Oya, none ko warabonye uri gutabura. Atatse kuba kumugore kumva. Ugize ngo iki? Imyenda aba yambaye kandi ngo ni umukire. Ndabwira ngo aho bavukiye bose barapfuye, niwe usigaye umuntu muzima bapfuye. Bigendere. Zarebwa ukwica. Aya ucokoze manye bambushe. Se umbushe aba baturage batwangaga. Niba twari kunganiye bakutubaho ikintu. Kugeza kuri cya gisambu ndagaca gitambuka mu kirere. Nta n'umuntu ujya kujya kuri wese. Hano hose ndanuko kijya kuri wese wogira wese. Atari ibibazo ziri mu. Iri hese iri. Iri mu. Ko wirirwa guranywa mu kabari, uri kwiruguranywa, abandi bose bakajya kwihagarika, rura kubona ugiye kwihagarika. Abantu bazi ukuntu bazinywaga, nitwe tuzi ukuntu tuzinywaga. Kiriya kikoni cyawe kirimo amahembe, ndiwareba ubuhembe bw'inzoka bwose burimo n'ubusa. Hari ibyo mwabonye. We turaza kugutangira amakuru bakumanura. Amakuru narose ndeba muko narose ndeba. Kiraraga kirakumaguza n'ubukono ukikoreye n'umuriro, gisiga cyamanutse hariya ejo bundi mu kibanza, uriya mwana wa Kayibanda yarakikuzaniye, twese twararebaga. Wowe turaza kukwiga, ariko ubundi ngiyi karitsiye yose y'amasantere twakwigiye umutwe. Uguye mutwe. Turaza ino nzu yawe. Kwa mama wavuye ko ari kumwe na chérie. Turayigutwikiraho. Ama essence twarangije kugura, turagutwika. Urubyaro twese rutumazeho, imirima yacu ndaga iki kera. Dusigaye turahinga tugasanga byumye. Ntuzi ifumbire. Oya, twakwizaho we, tugendere tukireke basanga tunakwamiye hano. Sha chéri, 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 nyamara aba baturage bo mu ikaritsiye tuba gushaka kudutwara. Niba badufuhiye abantu, ndumva amagambo gabo banjye nakwikundiye. Ariko nanjye ntabwo ndi kubyumva, ndi kugukemanga biriya bindi biragira mbiba amaraso. Mbese uri kubyumva gute? Ndi kubyumva neza. Ni ukuri pe, njyewe ni uko mbaraga ndabikubwira ndudiyumvishe pe, ariko uzajya uragerageza ubyumve. Yewe mwene Rujonjori, njye ndi gupanga ubundi kuzajya kwiba izuba ku Mana. Ni ukuri pe, kubera ko n'ukwezi nari ngiye kukuza nari kubura gato tukagira kuri hano mu nzu kongera kugura amashanyarazi kwa heri. Ni ukuri pe, ndagukunda kubera ko njyewe hari igihe nigeze kuryama numva ijwi rirambwiye ngo umwuka guhumekaga kwa kuriya mukobwa hari mu izina ry'Imana banza uranagure kano kagore. Ni ukuri pe, yewe ga data we, kuko ndonzongera kukoga katazavaho utuntu two naguhanagurishije. Ni ukuri pe. Njyewe rero reka nkubwire ukuntu umeze n'izi minsi. Buri kuba bwije ndakubonyeho ngabigwa no kuvuga, najya kuvuga nkumva ikintu kiri kumfata mu muhogo, nkumva mbuze amahoro, ngati Imana yanjye bigenze gute? Kubera ko ngenda gukundaga, igisate cy'umutima gwanjye cyaragiye kirahinduka. Mu mutima Game over. gwanjye naragiye ndahinduka neza neza. Nimba uri kugira ngo nari kubihakana, kora hano ku mutima gwanjye wumve, kora hano. Wagira ngo ndahagaze ubona. Kora hano wumve umutima gwanjye, umva gwaragiye gurakwihebera. Kora hano wumve umutima gwanjye. Umva umutima uba mu kuboko kw'ibumoso. Mu kuboko kw'ibumoso, kora hano wumve umutima gwanjye. Kandi ari hano aha mu kwaha. Hano niho umutima gwanjye gureba, ariko uri kumva uburyo ngukunda. Hano niho umutima gwanjye nari nahabuze, ndikubaza umutima gwanjye guri ku gitsi, guri ku kirenge, guri ku kanyuzi, nari nayibaha umutima gwanjye gubaga naho gubaga rwaragusariye mu izina ry'Imana pe. Toka kwa jina la Yesu. Nizere ko ibyo murimo gusaba murabyumva neza. Sura kwa Rujonjori. Niho kwa Rujonjori. Papa usumburuzi, papa waje gukora iki hano? Jesus, Jesus. Waje gukora iki hano mu rugo rwanjye? Nibyo ndi kwibaza. Naje kuganira na mukobwa wawe. Mbwire, waje gukora iki hano? Ndi kuganira ariko. Waje gukora iki hano? Ese uzamwitungira? Waje gukora iki hano? Njye nibyo ndi kukubaza, kutari kunsobanurira. Naje gusura umukobwa wawe. None se Ah, gusa ugira ubwenge. Ni ukumbesha ngite nibwo nanabyumva, uzi ko banagufunga uvuze ibyo bintu. Ariko se hano mu makaritsiye yose tubabizi ibyo mukoraga iwanyu. Nta kintu dukoraga, papa, ndimubwira icyo amafaranga Mbwire mu rugo. Papa kizagaragara. Ndavuze ngo mbwire mu rugo. Kizagaragara none ku buryo papa avuga iryo jambo, ndamubwira icyo amafaranga. Hano mu karitsiye bose tubabizi amanyanga go mugeraga mwese, ntabwo babizi amanyanga mugeraga. Wambwirire mu rugo. Ariko wa mugabo, ibi bintu byo muri gukora ibi bintu ku buryo wavuga ngo papa ni umurozi, ukabibwira n'uyu mukobwa. Ntabwo umukobwa kuba umutunze ubundi ko utanamubyaye, ko ari umwana waje gusura umugore wawe. Ntabwo urava hano. Sawa. Nta soni, nzongera kumubona hano uzambona. Ni abarozi hano mu karitsiye barabizi, hari umurozi. Uvuga ngo kiriya cyana ngo ni cyasaye, iyo nyaye ku gishushu gitaka cyuma ugahita ujya kugicanisha. Ndavuze ngo tujya mu nzu wanjye n'amashu ibyo nakubwira, ndabona kumva abo bana bazabagire gusa. Kabahaye Cyane rwose. Agasoje. Uriya mugabo umva tugomba kumuharabika mpaka bibaye. Gufata imitungo zanjye zose nkazijyana ntabwo byashoboka. Ese muzehe Uracengera? Karame, ndi kukumva. Reka nshime ko waduhaye kino kiraka. Yego. None ubundi uriya musaza bwo ari kugira iki koko? Nta umurozi bya nyabyo? Ariko sinarwanya bigaragara umurozi, ariko ngiye ndi kumuharabika kugira ngo njyewe imitungo zanjye zose azizane, buriya murimo agomba kuwunsubiza. Yego, ndarimo amafaranga twagabonye, ariko nanone Ariko iki akazi niba utagashoboye wagahereza abantu, hari udashaka kurya amafaranga. Bwawe. None urimo uracyari mu biki niba udashaka gukora akazi? Ntabwo ubishaka. Umunwa warunyereye. Icyiza ni uko wareka ibintu bikanyura mu nzira y'amategeko yemewe. Agahe agomba Uriya musaza ukomeza mugomba gukora akazi nabahaye. Ok, icyangombwa ni amafaranga, ntabibazo. Nushaka utubwire n'ibindi n'ibindi. Natwe byose bashaka tubwire tumukorere. Tunamubwira tumutwike, twamutwike. Lisansi twamaze kuyigura, ikintu gisigaye noneho rero Tugomba kumutwika, kumutwika. Ubu ni bw'agakino gatangiye. Tugomba gukora ibishoboka byose akava mw'ugu mudugudu, atavamo adapfuye. Nyiri murimo hapfa nyir'urugo. Mwe mugende mukora akazi kuri wanjye, njye nadapfa aransubiza imirima zanjye, nta kindi. Mwe mukomeze mukora akazi gusa. Yego, boss. Ejo turahita tubisoza. Cyangwa ariko wibuke amafaranga. Ntabwo nayibagiwe, ko njye nshaka imitungo zanjye.